tubahaye ikaze ku Ishuri TV isoko y'ubumenyi bugezweho acano bafite inyota yo kumenya byinshi ku ikoranabuhanga duhuriraho kugira ngo twunguke byinshi bigiye bitandukanye ni cano mutwereka ko mukurikirana muri benshi niyo mpamvu natwe rero tutazahwema kubagezaho video z'ubwenge video zirimo ubumenyi bugiye butandukanye uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo wakora cano ya YouTube ukanyuzaho video zawe zigiye zitandukanye kugira ngo ukore channel rero urasabwa ikintu cya mbere kuba ufite email ya Gmail cyangwa se account ya Google reka mbere ku buryo bakora email ya Gmail hariya bakubaza amazina first name na last name aranshyizemo RIC Ltd RIC ni izina rimwe limited ni rindi zina ubwo wowe washyiramo amazina yawe asanzwe shyizemo username ariko bahise bambwira ngo iriya username yarafashwe ari izindi banyeretse hasi ariko reka nongere ngerageze nshyiremo RIC Ltd rimwe nabwo bambwiye ko yafashwe bivuze iki bivuze ngo ntabwo ushobora gukora email isa n'iyundi muntu nicyo hano bari kugerageza kunyereka RIC Ltd nabwo banyeretse ko yafashwe reka noneho mpitemo imwe muri izo bari kumbwira hepfo zitafashwe RIC Ltd gatatu@gmail.com shyizemo password ni password nzakenera kugira ngo ninjire muri account yanjye yo kuri Gmail ya Google ya Gmail of course ni account ukora kuko ubasha kwa accessinga nyine services za Google nyirizina harimo na YouTube tujye next nituya next hari abarambaza nimero ya telefone nimero ya telefone ni ingenzi kuko rimwe na rimwe wibagiwe password muri recovery yushaka kongera kubona ya password harugo bakubaza nimero yawe ya telefone hepfo rero ni umunsi wawe itariki ya mavuko donc ni myirondoro ya nyiri ya account nashyiremo September itariki 3/1980 ushobora gushyiramo agenda yawe email cyangwa letter to say cyangwa ntuyivuge nyine nyirizina njye nshyizemo letter not to say kuko iyi ni ya company buriya ugize ngo process ntirangiye yo creating iri account kisigaye nuko kanda agree kugira ngo nemeze izi terms and conditions zi Gmail zi account yanjye maze go creating ugiye kuri YouTube rero YouTube ni imwe muri service nyine za Google niyo mpamvu ku accessinga ugashyiraho ama video nibiki bigusaba kuba ufite account ya Google ara hirya barambwiye ngo sign in ariko nuko batarabibona ko nakoze account ya Gmail niyo mpamvu ariko murabona ko hari yabihise bisobanuka ndi hano kuri YouTube ku ruhande rwo hirya murahabona inyuguti ya R L ni abbreviation ya RIC kubera ko nta foto nashyizeho nta narugo nashyizeho niyo mpamvu ari RIC Ltd kuri ya ndetse na ya email hepfo rero harahanditse ngo create a channel ye go creating a channel arita bambira ngo yo creator journey begins hariya go creating a channel ya kuri YouTube ushobora guhitamo ibintu bibiri iriya channel ushobora kuyireka ikitwa RIC Ltd cyo kimwe n'izina rya email cyangwa se ngahitamo custom name hirya ariko reka nkomeze ni RIC Ltd channel nayo ibe yitwa RIC Ltd mu gihe ushaka ko channel igirire indi zina ritandukanye ushaka kuyita wendi Ishuri TV cyangwa iyindi rindi zina wihitiyemo ushobora kubihindura hari amaze kubereka hanyuma ukaza ugahitamo profile picture niba ari channel y'umuntu ku giti cye n'urugero nk'umuhanzi ushobora gushyiraho ifoto ye cyangwa ifoto album yiwe ya album aherutse gusohora cyangwa n'izindi foto ya profile nyine yahisemo aha rero tugarutse noneho kuri YouTube nyigarutseho nk'umu user of course je kureba ama video bashyizeho abandi na ama video yagiye atandukanye ari automatic ariko ni nkanda kuri profile picture yange hirya ntabwo bari bumbwira ngo create channel ahubwo barambwira ngo yo channel your channel rero bivuze iki bivuze ngo noneho channel yange yarangije kuba created yarangije kuboneka bityo shobora ku uploading aho video ku uploading rero ni navuga ko ari nka opposite yo ku downloading ku uploading urumva n'ukuzamura video wakoze ziri ku machine cyangwa kuri telefone ukazizana kuri channel yawe kuko warangije kubona channel nta kindi bigusaba nta yandi mafaranga uri butange uretse megabytes zawe rwose kuko ntiwabikora utari online hanyuma nurangiza uzamure video zawe video warangije gutunganya ku machine cyangwa se kuri telefone nurangiza uyizamure abantu bayibone umuntu uri buze kuri YouTube akaza gasacinga RIC Ltd nka yawe cyangwa se wayisirindi zina arahita abona za video umaze gushyiraho
hanyuma abantu nawe nuramu kugiye kuri ya YouTube yawe ya channel yawe tubona ko ya video washyizeho imaze kurebwa n'abantu igihumbi abantu 100,000 miliyoni zingahe n'ibintu bishimisha cyane iyo ugeze kuri channel yawe ya YouTube ugasanga hari abantu benshi bagiye bareba video yawe yirango ni ibintu byiza ni naho YouTube ihera nyine igenda iguhemba ndetse na subscriptions biba bishatse kuvuga abantu biyandikishije kugira ngo bagiye bakomeza kureba video zawe. Aha, niyo mpamvu rero tuba dusaba abantu gukanda subscribe ndetse no gukanda share bagasangiza izo video zacu. Ni ukuvuga iki niba video wayikunze, urugero nka video dushyira hano ku Ishuri TV nta kindi tugamije uretse kugira ngo abantu babone ubumenyi bugiye butandukanye. Rero si wowe wenyine ubukeneye ubwo bumenyi, iyo dufashije nta yandi mafaranga tuba turi bukwake, ukanda share ukayisangiza abandi cyangwa se ugakanda nyine na subscribe ndetse na like kugira ngo udushyigikire utwereka ko video zacu baduzi kunze. Murakoze cyane.